Iyi nasi telefone ni iyande? Ni intuza, ni mabuja wayimpaye ngo nze ndahamagara bosi ambwire ukuntu byagenze, ntaco. Ariko ngo twabuze. Hindese undebere. Ubwo rero iyo umuntu atangiye kuja aravuga nk'umuntu utarize, aba ari kugira ibintu byose byose abinyemo. Ubwo ubona ufite ubuzima wowe? Oya ta. Wagira ubuzima ra? Ubuzima uba ufite ntawe wagira by'inuza kugira umuntu uza aje kugira nsubire kugira batagira. Ugira ite? Oya nimwe. Mubwire iby'inuza. Nanjye maze iminsi mpuze. Maze iminsi mpuze nari naragwaye. Ibiro by'abadepite se bimeze bite? By'abadepite? Bariya baririmbaga se? Bariya baririmbyi b'amakorali? Abadepite muturage. Bariya baririmbyi baririmbaga indirimbo zo mu nsengero. Bo maze iminsi ngwaye, nibyo nari nyiri kukubwira. Agwaye impizwi bukiri kuyona. Ndangije kunya bukiri yo ndatumba, ndangije gutumba ndasura ubwo ntorobwa n'ubwangati. Nago makuru ganje nibyo nari nyiri kukubwira. None se umusore? Twarumvishe ngo uri kubaka ngo inzu y'akataraboneka, uri kubaka hehe bimeze? Garama etaje giki gari siko sisaganje. Nagezeho nanje nifashe nk'umunyakigali bahita bagamba. Nabyanditse kuri Philippe Buke ra? Philippe Buke. Ariko banza wambare rinete turebe. Rinete zawe ubundi. Narangije. Vuga ibyo uravuga umuntu agire ibyintuza kugira agire. Reka nkubaze. Ko hari umuntu watubwiye ngo uri murumuna wa Nsabi, Nsabi ubundi uramuzi? Dogiteri Nsabi uramuzi? Dogiteri Nsabi? Dogiteri Nsabi. Dogiteri Nsabi uramuzi? Ura mwarimu wigisha wanyigishije se? Ura mwarimu we kubera yakubitaga inkoni yatumye ndivamo ndagenda ntawe nkiriyo. Yakwigishije he? Yanyigishije gira ajyaga amasomo go n'izina gayo. Nshaka amaso gavuge gababwire nshaka kugira ngire ibyinuza kugira nje kugira nasize ntagize. Hanyuma tubwire ubundi kugira ngo ufate gahunda yo kwigana Dogiteri Nsabi cyangwa ndebere mwabantu. None siko wambwiye hano ngo ugiye kumpikira ka uravuga ibyinuza kugira umuntu uzagire. Abanya iri iwacu niko tubivugaga. None nje nkwerurire ngo ukorere inzira ku murima inuza. Nibwo nari nyiri kukubwira. Ibira bijyo byari biryoshye. Oya bira bijyo byari biryoshye. Sisi honozera bari kubiteka bari kubikukinga. Karati purari zose nashwanyaguzaga. Ninuza nari ibintu by'inuza. Nari ibintu by'inuze ariko nabyo byaba byo ta. Byaba byo nari by'inuze. Iri jambo dutama ryahindura ubuzima twumve. Ijambo ryahindura ubuzima nyine. Ijambo ryahindura ibizima. Ibizima bitari byapfa se. Ntawe wabonye uriya mugore wakuyemo inda ya ntuza. Ya yura mugabo ari Alphonse. Ntawe wayibonye. Yaragiye nyine ko akunda abantu bagendaga bafite umuda munini. Arangije kugerayo, arangije byose yabirangije. Arangije aravuga intinyishura, ntawe ndakwishura. Afata inda, afata icuma ajomba mu nda. Nuko inda y'uwo mugabo ihita ivamo. Yahise ivamo. Yajomye mu nda. Uwo mugabo nawe ubona ko byinoze. Inda yavuyemo. Yavuye. Iracyarimo se. Uwo mugabo nta nda afite. Mubwire. Mubwire nje ntaho mpari nagiye. Ntogeye. Ndi kwa muganga bari kunsiramura. Bari kunsiramura da. Bari kunsiramura. Ariko. Bari ni iby'intuze ntawe ngize.